wa gatano rero ngira ngo habaye rubanza rwaitiriwe Sibomana Sylvie batoneste mu bavu TV ariko ngira ngo ziko rwari rubanza rwakurikiranwe n'abantu benshi harimo abanyamakuru nabandi bana ariko rubanza ruza kujya mu muhezo rero rugiye mu muhezo baravu rubanza rugiye mu muhezo gutera kuba gomba kwivuga bakabanza wenda nk'umwavoka bakabanza kuburana ikintu cy'umuhezo hakabamo wenda habaho inzitizi cyangwa se bikagenda bite kucyura rubanza rugiye mu muhezo ibi bintu bitewe n'iki noneho rero abari barukurikiranye n'uzuko bari barukurikiranye rw'ibinshi n'ikeka turebe ubwo birangira rubanza rugiye mu muhezo kugeramo mu muhezo ariko mwumvise ko habanje kuburanwaho hanini ku kintu kigibageze no mu muhezo burana ku kintu cy'inzitizi ariko bita Theoneste uri ya Nsengimana mu Mbavu TV we yavugaga ko agomba kuburana ku giti kiwe ntiyarakeneye umwavoka abandi baba muri Darifa mu rubanza rwitiriwe Sibomana Sylvie cyangwa Sibomana Sylvie mu rubanza rwamwitiriwe Sibomana Sylvie mwibuke yabaye secrétaire général wa FDNG igihe kirekire aza gufunga imyaka 10 gereza ya Kimironko ajya muri gereza ya Rubavu kirango yabayemo igihe kinini nawe yarangirije ubwo buroko nyuma aza gufungurwa kuza haje Moscan ikintu bise ngo ni igitabo cyangwa se aribyo byakuri ibyo ngibyo amahugurwa bari bari gukora online agendanye ngo no gushaka guhindura ubutegetsi bw'igitugu nta maraso amenetse niki cyo ngicyo ahanini nakuvuga ngo icyo gitabo bigaga cyangwa se uburyo bw'izomfashanyo igihe cyangwa zo nyigisho zo buryo ahindura ubutegetsi bw'igitugu nta maraso amenetse ibyo ngibyo rero nibyo byakomatanyijwe hari harimo abari ku abari barimo nyine bati turi kumva Sibomana Sylvie cyangwa hari abantu bari kuduhugura ibigendanye n'ibi ngibi bashaka kudukoraho ati rwose bari kumwe baragambana igihugu n'iki abantu babagiye gutyo baba bafunze gutyo baba bakubise mu buroko kugezana n'isangira ngo rero bamaze imyaka igera muri 3 bataracibwa urubanza cyangwa se ubwo ngo nibo bari baruciye bakaba bakiri mu zo nzitizi ngo kubyerekeranye no rubanza rw'aba Theoneste ndetse na Sylvie Sibomana tumenyereye cyane ngira ngo benshi muramuzi Sylvie Sibomana muri za 2010 ikanga kiragihe muri FDI yari umuntu ushyushye cyane nyine bataragira bitarabibazo ngo bamufunge ariko baza kumufunga imyaka 10 nyuma yaho ho muri za 2010 niba ari na kabiri gutyo ndumva ari mwaho ngaho cyase 2010 ndi muri 2012 hari babaza aza kubamvamo jobundi nanone ntagiye atinze hanze Sibomana Sylvie rwose ntagiye atinze hanze haje mu ikese y'igitabo igitabo ngira ngo bumvaga ngo kwi ngo bari gusoma igitabo cyo guhindura ibintu nta maraso minutes ngo cyo bita guhindura ubutegetsi bw'umunyagitugu nta maraso amenetse nicyo kitabo bari barimo bari kwiga uburyo ibintu bihinduka abamenyaga ukubwo nizo detail wenda tuzagenda tuzimenya uko bizajya bigenda uko byagiye bigenda ariko ekipe uko babyigaga bamwe barahangaha abandi barahangaha bari kubikora bavuga ko babikoraga online tenzi ni ibyo babyemera cyangwa se babihakana tuzabimenya neza uko nyine urubanza ruri mu muhezo n'iki tuzabimenya neza nyuma bo nyuma rero ibyo ngibyo urumva harimo abagomba nyine urumva harimo reza imfuma zitanga amakuru ko ngira ngo mbere habanje kuza bavuga ati ngewe numvise biri guhungabanya umudendezo ati numvise ibyo bintu bitari duza timita rwose ndi poti gutya ngira ngo ibyo bintu ngira twarabyumvise harimo ibyo byose bari barimo batanze amakuru bituma bo ngabo nyine ba Sibomana batabwa muri yombi cyangwa se bafatwa baje gufatwa rero baregwa ibyo byaha byo guhindura ibintu bavuga bati byari bigamije ibi niba ariko nanone abantu bakibaza ikintu bita guhindura ubutegetsi nta maraso amenetse guhindura ubutegetsi niba uko bazabarega icyaha kizaba kizwi ko guhindura ubutegetsi cyangwa se ushingiye ku nyitondeke cyangwa ushobora kuvuga uti biragenda gutya na gutya ariko objectif guhindura ubutegetsi nta maraso amenetse nese wareba nyine abantu bakibaza ese urebye koko ntabwo ubutegetsi bukwiriye guhinduka ese ubutegetsi bugomba guhinduka amaraso amenetse niba uko hari bari kuganira bati tuganire uburyo ubutegetsi bwahinduka nuvuga rero sinzi niba ari ubutegetsi bwo mu Rwanda cyangwa niba ari amakuru ari wese agomba kumenya cyangwa se ari inyigisho
ari ubumenyi agomba kugera bikaba ari ubumenyi rusange ku buryo aho yaba ari hose bona ati kuko ubundi niba ari igitabo gifite abahanga bacyanditse cyangwa se abize uburyo ibintu bishobora kugenda neza kandi burya tunanatomboye ntabwo ari ubusa reka mbabase uhara wakwishimira ibintu byagiye biba ku isi cyangwa ibintu byabaye mu Rwanda cyangwa se ibintu bigenda biba hirya no hino ku isi akenshi na kenshi ubutegetsi bugiye guhinduka uzumve ubutegetsi bugiye kuvaho habanza kumenya gupfa abantu akenshi ukabona abantu barapfuye abantu bakajya mu mishyamirano bagapfa hirya no hino ku isi uzabyumve muri za Libya ahantu ubutegetsi bagize gute reya muri za Congo iyo ngiyo byushyamirano y'abantu n'ibiki nubangire nange buri kintu mba kigikiye cyambere gishoboka buri kintu cyambere kigikira mu guhindura ubutegetsi cyo bita amatora resurrection amatora akabaho ari akaba ari pacifique nta maraso yaminitse amatora ya n'abantu bahanganye umwe agavuga ati ndagutsinze pe ndagutsinze kurengo nko muri Kenya rijya amatora araba ariko yaba nyuma gakurikirwa n'imvururu mwigeze kumva hari giye bigeze kuba abantu barapfa n'ibiki byose amatora yarangira utishimiye amatora akajya mu nkiko inkiko mukaba muzumeranya muzigize komisiyo y'amatora ikaba independent yumvikanweho twese twurumvikana iyi komisiyo y'amatora imeze gutya na gutya ntabwo ari ibibazo mu byerekeranye na komisiyo y'igihugu y'amatora kuburyo komisiyo y'amatora nimutsinda usatsindwa azime urukiko rukaba rwizewe watsin ukagana urukiko rugakemura ibibazo ariko ibyo ngibyo rero no kuvuga ngo bigenda gute tekereza ko byagombye kuba muri wa mucyo aho kugira ngo mwavuge bati turatsinzwe tugomba kugishyamba niba tutishimiye ibingi turagishya turakora ibingi tumenagura ibingi twangiza ibingi dukora ibingi ariko ibintu byo kuvuga kuti kuko kanaga biyeze gushya agomba kumeneka amaraso ngira ngo amaraso agenda ameneka ku isi ni menshi kandi ahanini amaraso byose ubona kwa kenshi na kenshi babijyanye no ibyo byo ubutegetsi nubwo bwahinduka ariko buhindutse inyuma habanje amaraso nabyo ntago ngiye njya mbona kwa biba ari ibintu byago ubutegetsi yo busasiwe n'amashuka yera atari amashuka atukura babwinjiriye ku bintu byiza atari ukwinjira ku bivuye amaraso hariya rero basi Imana Sylvie wenda nibyo mbane tuzagenda tubimenya ahubwo ikibazo cyabayeho no kugira ngo urubanza barushyire mu muhezo kurushyira mu muhezo iyo rujya mu ruhame twagomba kumenyeramo byinshi hagati aho mu gusangira ijambo reka turebe nk'umwe mu bantu bari bitabiye urubanza turebe se koko w'impamvu uko abyumva kugira ngo turebe ko turi guhuza byinshi uko abyumva kugira ngo urubanza barushyire mu muhezo cyari byagenze bite arumva impamvu yo gushyira mu rubanza kuri we mu muhezo ari iyihe turi kumwe na Erika Nshimye Umuremyi ego Erika rero ngira ngo turi mu kiganiro hano dusa n'abunganirana cyangwa se dusangira ijambo kwa gatanu hari urubanza rwa Theoneste Nsengimana mu Bavu TV ahuriyemo ariko adahuriye kuko avuga ko ashaka kuburana ukwe hakaba urubanza rwo bita Sibomana Sylvie na bagenzi be niko barwise urubanza rero rwaje kujya mu muhezo nawe ngira ngo Eric yari rwitabiriye ahari muri make ikintu nashaka kugira ngo tugane cyangwa se tumenye mu minota mikeya cyangwa se twumve wenda kubyumva ubona ahanini ukurikije urubanza uko rwari rwitabiriwe ubona rwari rwitabiriwe mu buryo bumeze gute murakoze cyane byari ibintu bishimishije kuko twari twaje gushyigikira bagenzi bacu impirimbanyi za demokarasi twari abantu benshi cyane hari abantu benshi hari abanyamakuru batandukanye hari abantu ndetse ku ruhande rwabo baremba bose imiryango yabo cyane cyane ndetse abarwanashyaka murumva abandi zibera kuri twari duhari nanjye mpari abagarisi umurinzi abantu benshi n'abandi bose bashaka kureba cyangwa kumva ibintu biri mu rubanza ruteye kuri wenyine nk'abantu bamaze imyaka isaga itatu bafunzwe bataraburana byari biteye amatsiko ku buryo n'abanyamakuru byari byabahuje ndetse
bose n'abanyamahanga nabonye muri makeya rwa rubanza abantu benshi bafite inyota yo kumva bumve mbese uburyo ruri buburanishwe. Muri makere ikintu cyatunguranye wenda twakomeje kubona cyaze kumva kubona urubanza ruba bakarushyira mu muhezo umuhezo nkawe kuri wowe ukurikije ubwitabire ukurikije ku muhezo cyangwa ukurikije amatsiko wari ufite kumva bya bikubiye mu rubanza cyane cyane ko ikigarukamo cyane kurwo rubanza cyangwa se urubanza n'ikirego gishingiye cyangwa se gituruka ku kuba abantu bara buturuka ku ihuriro ry'abantu bawe bagiye gusoma igitabo ubona muri make wowe icyaba cyaragutunguyemo cyangwa se niba warishimye kubera ko ibyabaye niba utarabyishimiye muri make wowe ubona kuri wowe wabyiyumvise mu mute cyangwa se abandi bari bari mu bari barwitabiriye inkomeko yabaga imeze ite yari inkomeko byari ibintu bitangaje cyane kandi bitunguranye kuko hari imanza bari bashyira mu muhezo ukabuze ko bishobora kujya mu muhezo imanza zirimo ibintu bihohotera imanza zirimo abana bafite nyine ingingo bashingiraho kugira ngo basome umuhezo ariko ntabwo batekerezaga ko uriya na rwo ari urubanza batinyuka kuvuga ko rugiye kuburanishwa mu muhezo abantu baratunguwe cyane baratungurwa ndetse ku ruhande rwanjye ndetse n'abari aho byaratubabaje ariko n'ubundi kandi dukomeza gutarambirwa turategereza dukomeza kuhamara umwanya hari abayobozi batandukanye abo bose barihanganye ndavuga n'ubuyobozi badashyizera hari natwe kugera kuri hari n'abandi bantu batandukanye ariko ikindi nanone navuga ko cyashimishije murumva n'urubanza rwagomba kumara umwanya muremure barabyumva ko harimo ibintu byinshi nubwo tutari turimo ngo dukurikire ariko twese twari dufite amatsiko twakomeje kwihangana turahaguma cyane ku buryo byari ibintu bisaba kwihangana ariko aba bavandimwe bacu dukomeza kubereka ko bose dufite inyota yo kumva cyangwa kureba ko niba bishoboka hari bahabwa ubutabera kuko nk'uko twakomeje kubivuga nk'uko bivugwa kandi binagaragara n'ibintu biteye cyangwa biteye n'isoni kumva yuko umuntu yafunzwe imyaka mirongo itatu bajya bakunda kuvuga ngo baracyashaka ibimenyetso ariko sinzi noneho na hariya niba bari bakibishaka igihe abasomye igitabo nk'uko bavuga ngo bashinja bigamije gucyaha baba bafite n'ibintu ndetse ahari ushobora gukeka yuko hari wajyaga mu gikoresho hari ngombwa bwarabishije cyane cyangwa bareka kubisobanura imbere y'abantu kuko ibyo baregwa biteye agahinda kuba byagenda. Ni ukuvuga ngo umuhezo n'ubundi ntabwo wari ufite mu ruhame ubundi ngira ngo akenshi iyo tumvise ngo umuhezo kuko ntabwo umuhezo uzari uzawuhutiyeho abandi abinjira n'ubundi bagomba kwinjira mu rubanza noneho umucamanza akavuga ati n'umuhezo ubundi bagomba kubanza kuburana akavuga bati dufite uyu rubanza rugomba kujya mu muhezo noneho mwavoka n'abo yunganira bose bakaba aribo bisabira umuhezo cyangwa se bakavuga bati uyu muhezo turabona nta mpamvu bitewe n'impamvu runaka ariko ikigaragara urumva ko icyemezo cy'umuhezo cyafashwe mu buryo busa n'ubutunguranye ikintu cyadutangaje bakimara kubidutangariza yuko byemejwe nk'uko mwabyumvise n'abanyamakuru bakomeje kubivuga kugira ngo nk'uko muzuze mubarerwa ibyo yagerageje kuzamura ikiganza niyo mpamvu afite ijambo umucamanza ariko ntibwarimuha ntibwakwemera ko agira icyo abivugaho muri make bigaragara rero yuko nyine hari icyo yendaga kubivugaho ariko ntibamuhaye umwanya bavuge ngo rero icyo basabye abantu ni ukugira ngo basohoke. Ni ukuvuga ngo umucamanza agitangaza umuhezo basabye ijambo bati tugire icyo tubivuga ariko ntibarihabwa rwose yari afite ijambo aramanuka niyo mpamvu bigaragaza ko ari uhagaze ko babyita ubundi mwaradumvikiwe yuko harimo n'uwo ko bazirinze kubisobanura nyuma yuko harimo n'uwasabye kuba bazirinze kubisobanura
make yagerageje gusaba ijambo ibyo bigaragara ucamanza amaso yagicyo ya mureka ngo gisa bivuga ngo kubyerekeranye no kwezi cyangwa kwezi. Okay. Bo, Neri kenshi nyumuremye yo twavuganaga ndumva tutavugana byinshi byerekeye ibyo reka gushimire. Ngira ngo rero abadukurikira mwumva gikerekeranye n'uwo muhezo ko uwo muhezo bimeze cyangwa se bihagaze. Bitikiza ukuboko hejuru ati sabi ijambo ariko ntibyaje. Ubundi umuhezo nawe ngira ngo uraburanwa. Ese ni igihe gitumye tujya mu muhezo babona bifite ishingiro cyangwa se wabona ari n'igihe banabijurira bati nde kubona nta muhezo nta mpamvu kuko muhezo burya akenshi se imanza zitagiye mu muhezo biba rubanza si niyumvisha uburemere bufite cyangwa se guhungabanya ituze rya byenda gute ku buryo byajya mu muhezo keretse niba uko kwiga uburyo ubutegetsi bwahinduka wenda bitewe n'uko n'inyigisho zazamo n'iki byari byo byatuma abantu babifata ariko sinzi impamvu tuzabimenya nyuma. Reka ngira ngo turacyakomeza ikiganiro hano nibya n'ubyagiye biranga iki cyumweru cyacu cyose. Ngira ngo dusa naho turangije tugaruke mu rubanza rw'intore. Intore niyo tugarutse mu rubanza rwayo. Urukiko rwakomeje gufungwa. Iki cyumweru rero ndabona kivuzwemo ibintu byinshi cyane nicyo tugarukaho cyane. Havuzwemo ibintu byinshi bigiye binyuranye ariko turi hano turandaza kugaruka kuri urubanza uko byagiye bigenda cyangwa se byagiye bibamo mu buryo bugiye bugarutsemo mu buryo turebe niba aramerite yabayemo cyangwa se ari ikintu abantu babivugaho nitubona ushaka kugira ngo tuganirize turagaruka Monesa. Okay, iki cyumweru nanone rero ikintu cyavuzwemo ni ibyavuzwe kuri TV5 Le Monde n'ibindi binyamakuru byinshi bigenda bivugira byongera kugaruka ku ngabo z'u Rwanda muri Centrafrique bivuga ziti ndetse banashyiraho n'abagore batumugiye bari mu bice binyuranye muri Centrafrique bavutanga ubuhamya bati kose twafashwe n'ingabo z'u Rwanda bamwe mu ngabo z'u Rwanda badufashe ku ngufu n'ibiki ibyo byamakuru by'ibyo no biragenda bibyandika ariko Centrafrique ifitanye umubano ukomeye n'u Rwanda mu byerekeranye cooperation ndumva ari mu cooperation militaire kuko banavuga yuko ingabo z'u Rwanda ari mu izirinda na president wa Republika ari mu rwego rwa UN n'ibiki byose ariko ibinyamakuru byinshi babivuze ariko ku ruhande rwa leta y'u Rwanda nayo ikavuga iti no baratubeshyera ibyo ngibyo no kutubeshyera no kuduharabika ntabwo ibyo ngibyo byigeze bibaho ntabwo twakora ibyo ngibyo ngo ture dukora intu muri Sudani y'Epfo twigisha abakobwa karate hari amavideo menshi mugenda mubona rwose tubanye neza n'abaturage aho tugiye turi uko byagenda kose bo ibyo nkuru yarahise cyane cyane ariko ubwo ibyo byose ari kuri ko ibyo ngibyo mbo havugwa nanone ku bigendanye na Human Rights Watch ivuga kuri raporo igendanye n'icyo bita ko igicarubozo rikorerwa mu magereza ndetse n'ahandi hantu Samuel cyangwa se Kerike Par raporo bavuze ngo ni Yorudani burayize we Kimironko ndabashuje cyane abantu babaye Kimironko mwese mwaka 2013 ndabibuka muri buka Yorudani ya Kimironko niho numviye iryo jambo rya mbere ngo bamujyanye muri Yorudani nyagera nari nzi ko Yorudani ahantu bagiye babatiriza kuko nari menyereye Yorudani ko ari mu kigihe ariko nzari ngo yari Yorudani bakujyanamo bakakushyira mu mazi no mu bize potomoto yego Kimironko byo wenda sinzi niyo byari ku rwego nk'urwo kwa Bakayumba hariya aho yayoboraga wenda ariko hari yangira ngo Kimironko barakujyanaga bakakujandika muri Yorudani bakakubita ngo bamujyanyusha mujyanye muri Yorudani yego sinigeze sinavuga ya Kimironko ntabwo nigeze nyibona n'amaso nabonaga abantu bajyanyo iyo bagusohoraga hanze y'igipangu babaga ngo bagiye gusekuriramo ariko twebwe badukubitaga mu kasho kagenda ukabamo Kimire cyane bara miruro ku Kimironko hari igihe bazaga nko konsura babona baje konsura bati ndi nko mu kasho bati yanze gusohoka ewewe maze abanyuru bati dore ibiryo wanyu babishubijeyo umubyeyi umuntu waje gusura we bugabanyije kavori imesha muri kunza kuriza bana bari kuvugira hiri. Okay, noneho rero bakaza naturyo wenda bo baje muriye akatunyuza nko munsi yakuge gutya munsi mu kasho
Hey, ngado ngumva kajwi nkadufata nkatunyabuza nkaturya. Hey, umva nibyo babwira ni buryo Imana Imana irakomeye igutungira ahantu habi, ariko burya zahabu nziza iva mu muriro, iva mu muriro. Burya ntimukirere bajeyi n'abana mu byanyu mukajya mubarira bajeyi. Umwana ujya umukaruma nubona kubagana umubwira uti washye tasyo tonde urebe ikijisho abibura yibona umva ngo iyo yibeshye ngo akamuvuga. Hari umwana wishe se ngo bagiye kureba basanga yari hamagaye kuri polisi uko se bimeze gutya ati baramurekura da dakurahi imico yatandukanye. Ariko muri Afurika ngiye ku bwanjye mu Rwanda mbona uzari umwana wakuriye mu cyara bakamiritse kurusha wahehe bazi n'ibiki n'ibiki byose hasutunyorogo twazuduke mujye mutuma abana banyu bahumuka. Nuko rero ngira ngo ibyo ngibyo byaramuzwe kuri raporo ya Night Watch ivuga ku bantu bakoreye yica rubozo gereza ya Rubavu, ivuga ku kigo hari Kigali kwa Kabuga, ni kwa Kabuga hari ndumva igaruka ku ibyo ngibyo, igaruka ku ibyo mw'icyumweru gishize naho havuzwe ku nkuru ariko ya ibyawe ushize ku mwavoka Mari Barita Barito Bariton ni harya Maitre Masumbuko ndumva wanganiye na Rashid nawe waburi wirengera akavuga ko yari yunganiye abantu bo kwa Kabuga gutyo bafungiwe iyo nyuma kaza kugira niba byarakubitanye nkurikije uko amakuru yatangazwaga n'ijwi rya Amerika ryabivugaga. Ibyo byose byari biri muri iki cyumweru, icyumweru kikaba ari n'icyumweru kirangijwe ni fungurwa rya Gasan Emmanuel Bamoriki Edwardi Twaridi umuvunyi muri gereza. Intore nkuru benshi bati Bamoriki wafungwe kubera ko mama we yari yarakubwiye ntibumva n'ibiki byose. Nuko rero ndumva ari utwo dushyira bigiye bigaragaye cyane cyane biri kuvugwa ifungwa na none ry'umunyamakuru ufata ku mavuta nabo bavuga bati fata si uyu nguyu ufunzwe kubera icyo abandi batabafunga abo bande bakasuka. Ntabwo twifuriza gufunga, twe twifuriza abantu kujya ubundi ribye ikintu mbona yahagombye kugikora gikomeye cyane ikareba abayinda niba ari urwego nkuru hari ibyaha ribifunga inzego zifunga tubanga ibi bintu bya politiki nk'icyo. Nkaze nk'abanyapolitiki nta muntu ujya uturiga, ari wabona ari umushinja Rashid cyangwa idamaye cyangwa iki, ntawe ni ubushinja cyaha bwaregewe nandi rubwibyirije. Niba mbona hagombye kujya aho kumvikana niba byabaye gutya bakaganira bati byagenze gutya gutya bakajya n'impaka ndetse bakagira impaka ziri global. Buryo ibintu iyo umuntu atangiye gutekereza igihugu aba yakuze bwose ari kuvuga ati mirongo ine yagombye kugira ana bakumvikana kareba ati ibingibi koko bakareba uburyo bagana kujya bavuga bati uyu muntu yuno arafungwa. Ku rundi ruhande umuntu yakoze icyaha byegeranye n'abaturage ku muturage nabo bakaganira icyaha ntajya nemera no kwica burya kwica n'ibindi cyangwa gufata akana gato ku ngufu cyo n'ibindi byaha nabyo biba birenze ukwemera bwicanye nibiki. Ariko nabyo abo bagafungwa batagamijwe kugira ngo biba ari byo kwica igufa ahubwo ari ukwigishwa akajya ari yasi umuntu ntabwo ikibazo yari afite mu mutwe cyangwa se kikaganirizwa cyane mu ya myaka igihe azamaramo runaka akazavamo nimbura avuga ngo nabaye muzima. Uko twibuka ari umugari twa Sawuli warenganya ubwoko bw'Imana ariko rimwe Imana iramugarura buriya twese Imana igiye tureba mu maso ikaducungucura yatumara. Nuko rero ngira ngo ibyo ni ibyaranze icyumweru ariko hano turigarukira kuri uru rukiko rwa Muhanga ku byerekeranye Musonera. Turareba niba hari umuntu ushobora kugira icyo atubwira kuri Musonera, nitumubona ku murongo nawe turavugana nawe. Ikaze rero harya tujya dukora icyo iyo tugiye gutangira ikiganiro neza hano buriya nari ndimo dusa n'abiganira twitegura kwinjira mu kiganiro, ariko ikiganiro twinjiyemo neza tubanza kwinjira mu isengesho. Gusenga ni iki? Gusenga ni ukuganira n'Imana utuje, ni ukuganira n'Imana suka amaganya imbere y'umutima imbere y'Imana yawe, yibwira byose ku murongo bikugoye. Imana iragukunda ntabwo yaguhana. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Kuna Roho Mutagatifu usanga n'imitima yakwemera gukunde wohereze roho wawe byose bishya isizabone guhinduka. Dusabe Imana mwisha kwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe no gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka ku bwa Yesu Kristo Mwami wacu, amina. Nyagasani Imana yacu, Imana yaturemye kandi Imana akaba yaradushyize ku isi kubera impamvu, buri wese afite impamvu ari ku isi. Dawe turagusabye kugira ngo twebwe abana bawe tuhabe ku mpamvu nziza, ku mpamvu yawe, ku bushake bwawe no ku rukundo rwawe.
turinda ubwoba bwo kuvuga ikibi ahubwo duha ubutwari n'ubwenge bwo kukivuga. Uhoraho Mana ishobora byose, tuba mu isi yanduye kandi natwe turanduye, turagusaba isi igitarahirwa paradizo ntiyabura kuba yanduye, ariko hanini yanduzwa n'umuntu. Turagusaba kugira ngo tube bazima rero, kugira ngo kurushaho kuba mbi. Dawe Mana ishobora byose, ngo ubwo tugusaba imbabazi z'ibyaha byacu byose, hari ibyo dukora, hari ibyo twirengagiza gutunganya, hari ibyo tuvuga nyagasani, byose mu kureba kwacu tugacumura n'ibindi bibi byose dukora, hari ibyo dukorera na nyagasani bikakubabaza. Turakunyeza kugira ngo Mana tubabarire byose. Ni mu rugo rwa nyagasani tugusaba imigirire myiza mu kugenda, tugende neza mu gukora, dukore neza ibyo tuvuga, ibyo dutekereza no mu byo twifuriza abandi. Mana bigenwe nawe. Dawe turinda umwishi, turinda ubagome, turinda abagizi ba nabi, abanyabibazo batuma twagwa mu bindi, maze habeho gushaka kwawe, ubwo urukundo rwawe. Dawe uhoraho uratweretse abantu barwaye isaha bari kumvira isengesho n'abataryumva, ubafashe kandi uribagezeho. Tukwereka abari mu nzu z'imbohe, mu bitaro, mu buhungiro, abari mu nzu z'imbohe bafite ibibazo byo kuba barakoze ibyaha, ubahe kwihana. Abatarabikoze nyagasani ubahe kubohorwa, nawe ubabarirwe. Nawe tugushimire kubataha ariko bakirimo, nawe ubarebe biyumvishemo ko ubakunda, kandi igihe kizaza arabamaze mu imyaka myinshi, tawe ubare kubarebaho. Uhoraho Mana ishobora byose, afite intege nkeya, ubongerere intege mu bugingo. Dawe Mana ishobora byose, urakomeza ufashe isi yose, ufashe Abanyarwanda, ufashe abari mu gihugu, ufashe abari hanze yacyo n'abari hirya no hino ku isi. Ureba intambara zose ziri ku isi, birebe za Isirayeli, za Palestina, za Ukraine n'ahandi hose bababaye, muri Congo baturanye, Rwanda, byose ubirebe kugira ngo duhuze imitima, ibitangaza bikoreke cyacu gihahirane n'ibindi bihugu, tubane neza, tugende nta mipaka cyangwa nta kubangamirana, ahubwo tubane neza mu mahoro no mu rukundo rwawe. Byose tuyamaje kuva Yesu Kristo mu wacu. Amen. Wowe Imana Data na Mwana Mutagatifu, nkuko bisobanura mu iteka, wowe Imana y'iteka ryose. Amen. Ndakuramutsa Mariya, uzine mwana n'Imana, nabuje abagore bose mwishe neza, umwana byarasingizwa. Mariya Mutagatifu, mbere w'Imana, uragize utabanya bya kumbye tuzakira. Amen. Ku izina ry'Imana Data na Mwana Mutagatifu. Amen. Ikaza bari mu Rwanda, hirya no hino ku isi, ndetse mwese mudukurikira, tubahaye ikaze, mwakire neza. Urukiko rwisumbuye rwemeje ko Musonera akomeza gufungwa iminsi 30 yari yajuriye. Urukiko rwemeza ko Musonera akomeza gufungwa iminsi 30. Rugereko rero urukiko rwibanze rwa Nyamabuye rwemeje ko Musonera Jeremie washakaga kuba umudepite mu nteko ishinga amategeko ku ruhande rwa FPR Inkotanyi yongerwa iminsi 30 y'igifungo. Musonera kwa kundi hazi ko ubundi iyo wakatiye iminsi 30 ikarangira, so gukatirwa ahubwo nuko baba baguha iminsi 30 mu gihe bakiri gukora iperereza, niko bavuga ngo kugira ngo urebe utubutatoro ku butabera utakwica ibimenyetso n'ibindi n'ibindi. None rero ya iminsi 30 yowe ubundi bitegetswe ko nibirangi bakuzana urukiko mu gihe bataragiregera dosiye urukiko, bagomba kuzana ya dosiye bakayiregera bakavuga bati tuje kongereza, kongereza nawe rura na ijuru wanaburana, bakareba niba ko ari impamvu zatuma gucyura. Urukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye rwanzuye ko icyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Kiyumba gifite ishingiro. Urukiko rufite ishingiro rutegeka ko Musonera akomeza gufungwa iminsi 30 y'agateganyo. Urukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye rero rwafashe iki cyemezo nyuma yuko Musonera ajuriye icyemezo yari yafatiwe mu rukiko rw'ibanze rwa Kibumba rwari rwemeje ko afungwa iminsi 30. Mu ifuranisha rero ry'ubujurire byari byabereye mu rukiko rwisumbuye rwa Muhanga, rwari rwemeje ko akomeza gufungwa iyo minsi 30 y'agateganyo, rusanga iyo minsi iri hafi yo kurangira kongerwa indi 30 cyangwa kumufungura by'agateganyo. Biba ngombwa ko urukiko ruri mu ifasi yaho Musonera afungiye kandi rufite ububasha nk'ubwo urukiko rw'ibanze Kibumba rwamufatiye. Nuko rero mu iburanishwa ryo kongera Musonera Jeremie indi minsi 30 ryabaye mu ntangiriro z'iki cyumweru kigiye gusoza, Musonera yaburanye adafite umwunganira nk'uko yari yabyisabiye. Musonera yo yaburanye adafite umwunganira nk'uko yari yabyisabiye. Yavuze ko urukiko rwakomeje kumukurikirana adafunze
kuko nta perereza aza bangamira kandi ko atazacika ubutabera. Ubushinjacyaha buvuga ko Musonera Jérémie yakomeza gufungwa iminsi 30 y'agateganyo kuko urukiko ruramutse rumurekuye yatoroka ubutabera cyangwa akabangamira iperereza ubushinjacyaha burimo kumukoraho. Ubushinjacyaha buvuga ko hari amakuru butegereje kuzahabwa na Mino Bumwe yakusanyije mu nkiko gacaca zabereye Kibumba ndetse n'abatangabuhamya bamufiteho amakuru rurimo nyine kubaza. Noneho kubyaha rero Musonera Jérémie ashinjwa birimo urupfu rwa Kayihura Jean Marie Vianney igitero cyazanye mu kabarike kikamukura asigaje igitero gito igihe gito ngo ashiremo umwuka kikamukura buracyashobora kuba cyamuwe igihe gito ngo ashiremo umwuka nyuma ajya kwicirwa muri paruwasi ya Kanyanza iherereye muri komine Nyabikenke icyo gihe ubu ni mu murenge wa Kibumba. Hano rero ibyaha Musonera ahakana akavuga ko nta bubasha yari afite bwo kwambura icyo gihe kumwambura icyo gitero cy'interahamwe. Gusa Musonera mu byo yemera yabanje guhakana harimo gutunga imbunda. Hano rero hano ngira ngo ni umuseke ndabona ni umuseke waranditse inkuru ni muri make ya Musonera Jonathan. Musonera Jonathan wari umaze igihe kinini akora muri leta. Abantu benshi bavuga bati se koko umuntu yakoraga hariya yarakoze ibi byaha bakaba byari bimeze gutya na gutya se bigenze bite kugira ngo bize kumufata uyu munsi. Abo mu ndiza rero tubahaye ikaze kandi turabashuhuje mwese mukomere cyane. Ndumva ari iwabo wa Musonera Jonathan yagiraga yakoreye cyangwa se yabaye n'ibi byaha niho ndumva abiregerwa Musonera Bwana Musonera wafashwe yari yiteguye kuba umukandida wa FPR mu matora ya perezida wa Repubulika ndetse anaza no kuba umuntu wakoze muri primature. Ibyo ngibyo ngira ngo birazwi. Mwumvise mpamagara bati ayo mufitemo ntabwo ntabwo hagije barandese ko nakenye nta kintu kirimo. Ati wakenye nshaka uburyo ubona amafaranga hari uyafite ngo amehora hari uwayabitse mu mufuka we. Tuba twiganirira ariko ari na mpamvu tuba tusaba tuti gutera inkunga wese ubishaka ajya dutera inkunga nyine kugira ngo dukomeze tugire ariko nyine ntabwo ari ukusabiriza atahubwo no kuganira nawe. 6-2 kavura karaguye rero banywanyi muri kumva ko kumabati biri kugira bica ngira ngo twacaguraga gake mu makuru yaranze icyumweru cyangwa se byaranze icyumweru tusoze n'abasoreza cyangwa se tuvuga kuri ibyo bya Musonera rwose. Ariko hari n'urubanza ngira ngo susa n'ababanje kuvugaho urubanza rwa kuri wa kano karere ka Gisagara umurenge wa Ndora akagari ka Dahwe mudugudu agasha ikirombe cyagwiri abantu batatu babiri bahita bapfa. Ubuyobozi bw'umurenge Ndora wa Ndora bwatangarije cyangwa bitigiye ko aho abo bantu baguye hatemewe gucukura ndetse ko unabuza abaturage kuhajya. Hano rero ibirombe bimaze abantu byo iminsi kunda kuvugwa cyane ku byerekeye ibirombe byagwiriye abantu bakurahiye. Ntabwo biba byoroshye abantu bari gushaka ubuzima bakabushakira naho bigoranye. Kubera iki? Kubera la vie life. Kubera ubuzima buba bukomeye cyane. Rero niyo mpamvu abantu bavuga bati aho gupfa none ndajyamo nimshaka mpfe nimpfe cyangwa se niba bigende gute ariko umuntu agakomeza akavuga ati nta kundi nyine. Hano rero ntabwo byoroshye ubuzima ni ubuzima, ibibazo ni ibibazo, ariko ibibazo bigeraho bigashira byanze bikunda. Avuga ko Muhanga Nyarugenge nyuma y'uko ikirombe gicukurwamo amabuye y'agaciro
mu buryo bunyuranyije n'amategeko kigwiriye abantu batatu umwe agaheramo ubuyobozi bw'umurenge busubitse ibikorwa byo kumushakisha butangaza ko buzabisubukura ejo kuwa gatandatu hano ni inkuru yahise nabyo urumva tujuru n'abantu bagenda baburira mu birombe ubera ubuzima abahinzi bibumbiye muri koperative Code Rivamu ihinga umuceri mu karere ka Nyagatare baravuga ko inzara ibamereye nabi nyuma yuko bagiye kumara amezi atanu bagiye mu uyu muceri bagategereza ko bishyurwa bagaheba hano rero ni muntu uzani muri Nyagatare hano mu karere ka Nyagatare Nyagatare murahareba ni hariya weni ni Nyagatare ibi byavuga mu karere ka Muhanga ngira ngo murabyibuka mu mezi ishize batabahinzi nabo bafite ikibazo cy'umuceri hano Nyagatare waboneye ni inkuru ya TV1 mu gihe tuyikoze imaze umunsi umwe ikozweho na Radio Televizio 1 hano mu Rwanda ivuga ko ibi bibazo bya Nyagatare niba ari Nyagatare niba ari hehe bataba abantu baragowe rwose rero ibaza ariko kugira ngo batware umuceri w'abantu inzara yica abantu babura icyo kurya barahinze umuceri wabo nawo umuceri niwo bujyana banga kubaha amafaranga banga kubaha ku muceri bagende ba koperative zijyane zijya kwicururiza zicuruza uko zishaka zikire zigire gute umuhinzi amara amezi ariko zikumara amezi atandatu ubara umukozi wa leta ushobora kumara ukwezi atarahembwa ariko kubera igihe kitaba abategetsi batabavuganira abaturage ngo bahaguruke bavuge abaturage bahembwe ibyabo n'uwo bitwaye yagombye guhita bishyura nta muceri umuceri yirwe igurwa n'icyo bigurwa mu mabutike n'ibyo bigurwa hehe ni hehe ariko ugasanga umuturage amaze amezi atandatu adahabwa amafaranga ibintu biteye ubwoba birababaje biteye ubwoba kandi biteye agahinda amezi atandatu umuturage atarahabwa amafaranga ye ibi bintu ntabwo bikwiye rwose ibintu nabyita ko ari agatuna mbwe ni ukwicira umuntu ku rugo rwose mu buryo butari bwo ariko uzi ko umuceri bazi ko ntibawuriye bari kujyana bashaka amafaranga amafaranga barayabuze babuze n'umuceri byaruta bakabarekera umuceri wabo bakaba ari bo birira cyangwa akajya gucuruza n'uwashaka kuko abo utwaye bavuga ngo barabura ngo agiye kubacururiza kandi ntabwo yanyu uwo muceri udabwoba buri hehe kugira ngo abaturage bamere gutya ibi rero ngira ngo ni inkuru ziba zibabaje cyane hano bavuga ko mu murenge wa Kinigi mu karere ka Musanze hari abacuruzi babwiye TV na Radio 1 ko ubuyobozi bw'akagari kabo bwabafungiye ibikorwa by'ubucuruzi bazira kugurisha inzoga abasigajwe inyuma n'amateka bari bamaze gufata amafaranga y'umushinga wa give directly meya w'akarere ka Musanze Nsengimana Claudie yabwiye TV1 ko agiye gukurikirana iki kibazo mu murenge wa Kinigi mu karere ka Musanze hari abacuruzi babwiye TV na Radio 1 ko ubuyobozi bw'akagari kabo bwabafungiye ibikorwa by'ubucuruzi bazira kugurisha inzoga basigajwe inyuma n'amateka abanshyiraga inyuma y'amateka bahaye amafaranga umushinga wahaye amafaranga noneho bajya kugura akayoga bagiye kugura inzoga meya w'ubuyobozi buraza bufunga fatu bari kuki mwagurishije none se muntu niba azanye amafaranga uri gucuruza wambwira ngo ntiwemere kunywera mu akabari ko nabyo ari ikibazo ibi ngibi nabyo ni ibintu bihagombye kuba bareba bati ibintu bite byabyo koko amakuru yabi okay twisonde ku musozo rero tubabwiye tuti Imana barinde ni mwizere wa Silva Perezida PS imbere kuri Kigali mu Rwanda Kigali nahagaruka mugira ibihe byiza ciao.